turatangira twibwe. Ah ni twabaranisha keza. Keza. Ah watsinze kujya muri boot camp ya Miss Rwanda 2018 plita. Ngusubije inyuma. Ah wabyakiriye gute? Byaranshimishije cyane numvaga okay ari step nashakaga. Bibaye numvaga. Sinzi ntago navuga ngo ubyumve gusa byarashimishije cyane. Igihe wari uri ku rubyiniro cyangwa se hahandi mwatambukiraga kuri stage bagahamagara nimero yawe ni iki kintu wahise utekereza? Ese nibwira mutwe uvuge buhoro utekereze kuko nari mfite ubwoba ko ndi bugere imbere yabo nyine nkabura icyo kuvuga ariko bahamagaye nimero yanjye numva umutima warakubise ngeze imbere numva okay birashize. Nari ndi no gutekereza ukuntu nyine abantu bari sinzi tu numvaga ntazi. Numvaga utazi. Mwari abakobwa 37 uza muri 20 bawe urumva ririhe pero nabaye njyewe nisobanuye nyine mu buryo abajaji babonye ko mbikwiriye bakampereza iyo shansi yo kuba muri 20. Hanyuma kwegukana ikamba hari ibyiciro bibiri musigaje harimo nani icyiciro ni bibiri harimo head to head challenge harimo na final. Ni irihe banga ngo uri bukoreshe kugira ngo nibyo birenge none ugere kuri final ni banga ngo ni kamba cya mbere cyo ni amasengesho cyane no kwizera no kuba njyewe nyine uko bambonye n'uko abantu bose nyine bandi cyangwa no kubana neza n'abandi nyine n'abandi turi kumwe cyane cyane n'amasengesho no kwizera no kumva ko hanze hano nyine hari abantu bagushyigikiye kandi nyine bategere nyine bagufitemo icyizere kandi barahari. Hari umushinga wawe uzaperezanta cyangwa se wamaze gutegura ni uwuhe kugira ngo usangize abanyarwanda? Umushinga wanjye cyane cyane uri ku bana b'abanyeshuri bakiri muri secondaire cyangwa primaire njye proje natekereje niyo mvamo ni proje yo kumva ko nafasha abana bakiri mu mashuri nyine kumenya impano bafite bakiri mu ishuri ku buryo ntibagire hanze ngo nyine batangire bumve ko oke nize ubuganga nize ubucamanza ngiye hanze hano nta chance mfite yo kuba najya muri office bagapfa kunyekira wenda hari abandi bantu nyine bafite icyo wandusha ariko uvuye mu ishuri uzi impano yawe nawe wagira icyo utangira ukumva ko oke ngeze hanze hano mfite nyine igihagararo mfite aho natangirira kubera namenye impano yanjye no kumvisha ababyeyi yuko nta kibazo nyine uyu mwana we yakora icyo ashaka ntukamubwire nyine kuri iki yumva ko icyo yakoze cyose hari aho kizamugeza kandi ari byinshi kibamugeza. Uramutse utsinze ni gute uwo mushinga ushyira mu bikorwa? Nakorana na Minister of Youth, nakorana na Minister of Education cyane cyane kandi nkabasha no gukorana na abatubuhanzi bariya batangiye agura impano uburyo abana bavuye mu ishuri nkahita mbageza kuri abatubuhanzi nabo bakajya muri izo competition bagahura n'abantu batandukanye nkakorana n'amashuri cyane cyane ko niyo ari basic niyo nkeneye cyane kugira ngo nyine abo bana mbagezeho. Byakorohera kugera mu bigo byose biri mu Rwanda cyangwa se kugera ku banyeshuri bose bari mu Rwanda? Ntabwo byanyorohera ariko n'ubundi nkeneye ubufasha kandi nakorana n'abandi bantu. Waba ukeneye ubufasha kandi wakorana n'abandi bantu. By the way, reka turenge icyo ngicyo tugaruke kuri Kera wiyamamarije mu ntara y'Iburasirazuba. Ni gute utuye? Wari wambaye nimero kangahe ejo? 22. Kugira ngo bumvishe bahamagana nimero 22 bakabona utambutse yari uyu nguyu. Ntabwo barabaha nimero nshya cyangwa ntazubaza nizo za nyuma. Bari batangira kubatora? Oya, bazatorera ku wa gatanu. Bazatorera kuri ziriya nimero kandi. Uburyo bwo gutora barabubwiye? Ntabwo baratubwiye ku ni SMS gusa. Ntabwo baraduha nimero ariyo. Reka tubizere ko igihe nikigera cyo kubaha nimero nubwo tuzabimenya. Bayizagira icyo usaba abanyarwanda muri rusange.
nacyo nabasaba n'ubu no gukomeza ku supportinga nyine kunshyigikira no kongera ukizeye no kumva ko umushinga wanjye uzabageza kuri byinshi no kunyizera no kukugirira icyizere. Ariko reka tugaruke inyuma gato, ni iki kintu cyagutunguye muri irushanwa rya Miss Rwanda? Ikintu cyantunguye ni uko bitari bikomeye nk'uko nabitekerezaga, kandi ntibyari byoroshye nk'uko nabitekerezaga, kuko numvaga ko ntabwo nari nzi uko bigenda, ariko ntabwo nari nzi ko byakomera gutya, kandi ntabwo nari nzi ko iyo uhageze nyine uba hageze, kandi ubona ko nyine iyo uhageze ubona byoroshye, kandi ukuntu ubitekereza mu mutwe wumva kandi nahuye n'abantu benshi, byarantunguye kumva ko nahura n'abantu nkabisanzuraho, nkavugisha abantu benshi, nkamenya abantu benshi, nkashobora no gusetsa abantu. Wenda ya umwihariko wawe ni gusetsa abantu? Oya, nuko bipfa kuza, kandi ntabwo mba nabiteguye nyine. Ni ibintu byiza, ariko ngo mu rugo baragufuye. Ngo mu rugo baragukuye. Ndi umukobwa wenyine, kandi nkavuka mu muryango w'abahungu bane, nkaba naraje ari bucura. So ibyo byose bizana n'ubuheho. Kuba barakuretse ngo uze muri Miss Rwanda ubona ko noneho batatangiye kukurekura? Ntagaruka ndekura nuko ari ibintu nshaka, ari ibintu nashatse, kandi narabibabwiye, bumva ko banshyigikira, ko mu muryango nyine bumvije ko banshyigikira, nkakora icyo numva nshaka, kandi nyine ibintu byanshimisha, niyo mpamvu nyine nanditse hanze. Ntabwo navuga ko ari ukundekura, ariko no kongeramo icyizere ko nageze kuri stage y'aho nyine nkora nk'umuntu mukuru, nkitekereza, nkageza igitekerezo cyanjye, kandi baracyagushyigikiye. Ubundi bari bahari bose? Oya, mama wanjye arahari, mama we n'abasaza banjye. Reka tukwifuriza amahirwe mazima, uzatuzaganira wenda ikamba bijya bikanyesera. Merci.